Eh, niko bimeze? Herika nago video nayirangije kuko jewe nari kumwe n'abana banjye nanga ko abana bashobora kubona ibintu byanjye na bakabifata. Niko bimeze? No, ntago ari byo pe. Ntago yari nje. Sister emere cyaha. Nzi neza she. None se ndakuyobewe. Emere cyaha. Jewe nahamagaye umunyamakuru kugira ngo mubaze koko ibyo yafashe kamera nibyo cyangwa se ibyo nabonye kuri televiziyo ndibeshye. Abakomeje gukurikira ibyo twumva murimo murabona video yuko byari bimeze uwo munsi mumbwire nimba no mugore ataruye. Se kwa? Icyo dukeneye nama turimo turaganira. Uyu mwana wanjye utwite wari wagiye gukura kuza. Wabonaga nge nabishoboye? Subize ko ngo. Arafite ni? No, no, no. Urabizi ko don't touch me. For what? Ndagutwitiye. Nta nubwo naguca inyuma. Niba ari abashaka no kuduteranya nta nubwo byabaho. Umva uranyumva neza? Nguhaye iminota itanu kuba wambwiza ukuri. Ibyawe n'umunyamakuru sinshaka kubimenya. Icyo nshaka kuri we ni kimwe, ni ukuba wambwiza ukuri. Urizera umunyamakuru cyangwa urizera njyewe? Umva umva nkubwiza ukuri. Ntabwo wari ukwiye kuvanga ngo ujye kujya kundi mugabo kujya gukura koza. Umva wa munyamakuru ni ibyanyu byose mbivuyemo ngena. No, ndagiye. Ndagiye. Niyinda yanjye twite yarenza hajya kujyama n'undi mugabo. Ngiye mbivuyemo ntimwongeye no kumvugisha. Ah, ndekura. Konzi bacu nuko. N'undi munsi. Sister. Na video ndaje nyereka abana bawe. N'undi munsi. Nuko bigenze nyine dore umugabo nyine ni kuri yabigiye yigendeye ibintu babibabaje tumba ko ansenyera inyungu bifitemo ni anako tugusenye twerekanye kuri kazi kwa gusenya inkuta zazi usenye kwa tugomba kugaragaza ukuri dukora abanyarwanda n'isi yose ukuri kose ntago ari ngombwa. Yes, njye ngusuzo kuri cyo kigira 150 nizere ko umeze neza aho uri hose. Dusura abantu bajye batandukanye mu bice bigiye bitandukanye amajyepfo amajyaruguru hose tuba turiyo tugiye muri no minsi no kurira indege tugiye hanze y'u Rwanda. Tuberekana n'andi makuru turavumbura nago tuvumurwa twerekana buri kimwe cyo twaye gusenya inkuta zanze gusenya kuko tutazisenya twerekana ukuri koze nicyo gatuceke cha from kigira 150 mwenyewe nitwa Isaka Manager. Turacyakomeje episode kuyindi episode kuyindi cyagihe mwarabibonye uyu mugore murimo murareba imbere ya kamera muramwibuka bamufatira mu rugo rw'abandi bari bamwiciyemo twasuye umugore n'umugabo bari yunze bari bicenye mwarabibonye ariko andi makuru mvite ntabwo nyengeye kuyavuga bajye kuyivugira bari mu rukundo ariko n'umugabo yamamagaye ameze nk'umuntu mukuru ariko ndimo ndabona ariko muramvuga ngo urukundo nirwogere amahoro y'Imana ganire kamera mira bari batugani ya amakuru amakuru ni meza uracyavugizwe ndo for what cyaje no salama bro salama makuru se yeah eh nakibazo kabisa umuntu se ibona mudusanze mu rugo ndi kumwe n'umugore wanje ejo mundi waramamagaye sinaboneka n'icyo naboneka ko numunsi nawe nagiye kubona mbona kuri televiziyo umugore wanjye arimo aravuga ngo yaciye umugabo yaciye umugore w'undi mugore inyuma w'undi mugabo inyuma mbibona kuri televiziyo eh kabisa wagiye kubona ubona umugore wawe yaciye undi mugore mugenzi we inyuma ari kuri ubwo gundi mugabo ariko n'undi mugabo ka mugabo afite yeah of course byaranca babyakira ntago nabyakira niko nari kumwe n'abana banjye nari kumwe n'umuryango wanjye twicaye muri salo turimo tureba amakuru byiko nubona ngo umugore yaci umugore yagiye kuryama mu rugo rw'undi mugabo umugabo yaciye inyuma umugabo yaciye umugore w'inyuma umugore abasanga ku buriri so ntago nabyakiriye neza nyine byarantunguye nk'umugore wanjye w'isezerano nabyakiriye nabi cyane ariko sinapfa kubyemera gutyo nyine mu munyaka ari ya badukurike mu kiganiro babwira impamvu amamagaye impamvu naguhamagaye ni ukugira ngo nkubaze ikiganiro cyangwa se amakuru cyangwa se video nabonye kuri televiziyo ngure wanjye yanciye inyuma ko byambabaje cyane
n'umugore wanjye kubona nshi inyuma kandi bitari ngombwa. Bijwe n'iki? N'ibyishimo. Umugabo wanjye ndamukunda cyane. Urankunda? Arankunda ariko ndashaka kugira ngo ubaze ikibazo. Ese koko nk'umuntu wari uhari nibyo koko? Ngiye nk'uko nari mpari burya, ngiye sinjyana imboga kandi umuntu uvugisha ukuri. Uyu mugore ubona mugenzi we yarampamagaye ariko ntabwo nari mbizi. Ko twebwe tugira abantu benshi bafite nomero zacu nk'uko kuri screen ziba ziriho baraduhamagara. Ati nk'uko nabonye mukiri kuri hanze mwambure kumuturanya amamagara ambwira ko umugore wa ko umugabo wanjye aryamanye n'uwundi mugore mu kuri ku gitanda. Niyo nabonye si wowe ratwe. Ya nge ubonye ko byaje. Waruvuze ubonye ko byagenze ibiki uragufatiye mu rugo vuze ngo umugore wa mushuti wanjye none mukina na nyuma filime ndo gusanze mu tunwa bia. Oya nago mu tunwa bia cyagiye bagusangana n'umwa mugore gusanga n'umugabo we mu cyumba muri mu mashuka wambaye isumi cyagiye bo kwitse ndata. Ese nibyo sheri wabibonye se niko bimeze. Herika nago video nayirangije kuko yewe nari kumwe n'abana banjye nanga ko abana bashobora kubona ibintu bya nyina bakabifata. Niko bimeze? No ntabwo ari byo pe. Subize ko ngukunda. Abadukurikira kuri Kigali 150 uze gusubiraho uzabira biracyariho. Ukeneye kuri. Wabonye ko ya famiye yiyunze tukana basuye nabo. Si biyunze si babonye. Uvuze ngo? Ntabwo wabonye ko biyunze. Iyo famiye. Wa mutipe nyine muri kumwe umubwira ngo afite akanwa kangana gutya bazi ikibazo utashye umbwira ngo cye shuse nene agiye gusoma umushuti wanjye. Umushuti wawe nge nabonye ibintu kuri televiziyo nicaranye n'abana bawe nanga kubyereka abana bawe mbajyana mu cyumba ibihesho niki wabonye kuki utamembwiye. Amakuru avuga yuko wagiye mu rugo rw'undi mugore wubatse ufite umugabo ukajya kuryamana n'umugabo wa nyirurugo n'umugabo nyirurugo a umugabo agacinya mu mugore we ntago yari nge sister emere cyaha nzi neza she none senda kuyobewe cyaha njewe nahamagaye umunyamakuru kugira ngo mubaze koko ibyo yafashe kamera nibyo cyangwa se ibyo nabonye kuri televiziyo ndibeshya akomeje gukurikira ibyo twumva murimo murabona video yuko byari bimeze uwo munsi mumbwire nimba no mugore atarwe se kwa icyo dukeneye nama atimo turaganira ndimo ndakubaza ngo ibyo nabonye kuri televiziyo nkarindaho mpamagara umunyamakuru waruriyo afata video ntago narindiyo pe mfata ngereka abana bawe nta kibazo ntago narindiyo si yari nge ndiri manga sinshobora kubona ndiri manga umunyamakuru waje mu rugo hari umuntu ushaka kutwumva kugira ngo ni comedy kandi turimo turashaka gushyira kuri hasi bigaragara kuba ntafite impanga ariko nkaba mfite umuvandimwe bigaragara ariko kumvikana ni wowe no gusa ntabwo wari wambaye gutya wari wambaye isume mu gatuza ntabwo yari nge pe reka wabwije umugabo wamamagaye wabonye iki ibeshya ku munyamakuru ntibeshya ku mugore wanjye nashatse impanga yawe se ndayiyobewe abo muvindi hari impanga ugira mfite ba ese reka nkubaze ikibazo uyu mwana wanjye utwite wari wagiye gukura kuza wabonaga nge nabishoboye subizwe ngo no urabizwe ngo don't touch me for what ndagutwitiye nta nubwo naguca inyuma niba arabashaka no kuduteranya nta nubwo byabaho bro cyase abantu badukurikiye ino video irimo gutambuka irimo barayibona uko byarabimeze uri wenda ku buhanga bw'ijyuma azakomeza dufashe kwerekana ukuri twerekana ukuri nago naze gushenya urugo rwanyu na mba nshaka kwerekana ukuri urabyibuka uzamuka iyi misatsi njyewe misatsi ni yara ibyo kubaza ntago byumva isumbu nyeneye kuvugisha shu ambajije ngo cyo kubaka igihugu twubaka urukundo tuniyubaka kandi tukerageze rwejo hazaza ni ukuvuga ngo ni gukora ibintu biri mu nzira nziza sibyo turubaka igihugu se tunyurana nyuma abagore n'abagabo nta kuri kubaza n'ikintu muri uru rugo wabuze iki
imodoka nziza urayigendamo ndayifite nta kintu na kimwe wabuze muri uru rugo igitanda cyiza urakiryamaho intebe nziza urazicaramo amafaranga ndayafite ndashaka kukubaza niki cyabuze muri uru rugo ujye ahandi hantu ujye kunca inyuma cyangwa se ujye kuryamana n'abandi bagabo aha si wawe tuganira nk'uko mwishime mwe mwishime tutakiganira uko njye mwishime ariko iyo dukeneye ni ukuri bakunzi bacu ntabwo biba byoroshye biraza no gutuma wenda iki kiganiro kitaza kuryoha ariko buryo ukuri ntuzare umuntu arira ngo wumve ko afite ukuri sibyo azarira kubera ibinyoma cyangwa no Seriano ndashaka kubaza ngo ni iki cyatumye unca inyuma ese ira video yo nyifata nkayereka abana bawe ariko bazanayibona kuko turacyayifite kuri YouTube bose nanze kwereka abana kandi abana urabizi so reka emotions zireke wenda urabona yababaye nawe wenda nago byakira neza ariko reka twiganirire tubabaze ubusanzwe mu rugo rwanyu utarabona ino video mwari mubayeho gute mwarimo banye gute nge rero mu rugo rwanje uru ni urugo rwanje nk'uko mwasuye nk'uko nabibasabye ngo muze musure nk'abanyamakuru bitewe na video nabonye sibyo aha ni mu rugo iwanjye uko narimbanye n'umugore wanjye ni umuntu ugira gahunda nimugoroba akambwira ati mfite gahunda arakazi mfite urumva nanjye ndi umukozi nkaza nkanyinjira mu gipangu nkapareka imodoka nkinjira nkabaza abantu uko bameze mama wanyu ari hehe ati mama wacu agiye hano ni ukuvuga ngo niyo agiye abwira abana yuko agiye hano haruguru ntashobora kubwira abana ngo agiye gusura umuntu runaka namuhamagara se shere ngo ngiye gusura umudamu inshuti yanjye hano haruguru ndi hano haruguru gato ariko nkabona umudamu araje so ntabwo nari nzi ko anca inyuma ibyo nkubwira ni ukuri ntabwo nzi ngo umudamu wanyu anca inyuma ntabwo nari nzi ngo iyo mico arayifite kuko tubyaranye gatatu ibyaranye gatatu n'umugore washakanye nawe hari undi rwego ubuvuyemo hari urundi rwego burimo sibyo ntabwo ushobora gufata umuntu mu byaranye gatatu abana uzi ko ari abawe kujya kumukekera iyo ngeso ariko njye natangajwe nuko nafunguye televiziyo nicanye n'abana banjye muri saro ngiye kubona mbona amakuru yashikana ngo umugore bamusanze mu nzu y'umugabo umugabo yaciye umugore w'inyuma ngo kubwa impamvu yuko umugore umugabo atabasha gukora gahunda z'iki uri murabyumva uri umunyamakuru we waje kundeba ni nanjye wakubwiye ngo urabyibuka ugera kuri gate nabanje ndakubaza ngo iki kugenza niki urambwira ngo nje kuganira ku kiganiro cyane n'umugore wawe naguhaye ikaze yes ndakubwira nti karibu mu rugo nahamagaye umugore wanjye kugira ngo mubaze ibyabaye kiriya gihe ese ni ukuri cyangwa ni ikinyoma kandi wari uhari ni wowe kugira ngo menye ukuri ahubwo ntarimo uyu mugore wanjye uramubona aratwite afite inda afite umwana wanjye ndashaka kumubaza se njye ntacyo nari nshoboye ese wabonaga undi mugabo ushobora kuza agakurakuza umwana wanjye sister watuje ihangane wicare neza tuganire ihangane wicare neza tuganire hanyuma nkwibarutse mwemera mana nutinya imana kandi agakunda ukuri baracyajya barandakarana nabo baracyandakare sibyo baranadukubise na kamera yacu wabonye ko yangije ko byihangane dusase ingoyi usaba imbabazi n'udasaba imbabazi ngiye ikiganiro ndetse nyicumbikira ese kuki abanyamakuru mugira amagambo menshi utunzwe n'umuntu nibyo mutabajijwe murabivuga utunzwe n'umuntu ugamije kunsenyera ugamije kwerekana ukuri kandi ibyo dukora abakunzi bacu baba babibona ariko umubano wanjye n'umugabo ntabwo ugomba kwivangamo no ariko ibyo yakubajije icyo nshaka kukubaza ndashaka kukubaza ngo wivunika wamubajije uti wabonye ko adashoboye ujya ku wundi mugabo ufite umugore ngo ajye gukora kuzi nda niwe babaza subiza umbajije ngo
akumugore ashaguza kubasuzugura nese umuntu udashobora kugira ngo ambwize ukuri kandi naramubonye kuri kamera cyangwa se kuri televiziyo ari we eh ntabe yavugisha ukuri imbere y'umuntu bari kumwe bahagararanye atwite inda y'umwana wanjye sabe imbabazi n'udasembabazi nyene tansubikira ikiganiro mama umfashe n'adasembabazi turekira ko tuba twaye ngo twiyunge nk'ibyo wabonye ngewe nk'umushedwa ruhari narabonye ntago nabonye gusa sambana gusa ari mu buriri biyoroshe bamugwaho amashuka ari hari yakenyeye sumi gusa no gukenyeye sumi ni cyaha mu rugo rutaruru kandi aryamye ku buriri n'undi cyabara no gukenyera isomo ariko mbyutse mu rugo rwanjye kwara na gwaru ne sara nawe ari mu rugo rwawe nese kicukiro kicukiro ari mu rugo rwawe ari wawe anga tuturi nyamirambo turi nyamirambo ni urugo rwawe ruri umva uranyumva neza nguhaye iminota 5 kuba wambwiza ukuri ibyaye n'umunyamakuru sinshaka kubimenya icyo nshaka kuri wowe ni kimwe no kuba wambwiza ukuri Shusubizwa ngukunda ndabizi ntago naguhisha pe ni wowe mugabo wanjye wanteye inda nta nundi ntekereza ko nayishyiraho umunyamakuru arambeshyira pe ntibishoboka reka nkubwize ukuri umunyamakuru wansuye iwanjye ariko ibyaye n'uyu mukobwa njye ukuri kwanjye ndakuzi ziko yanshi inyuma ufata inda y'umwana utwite umwana wanjye mu nda njye naguteye inda urizera umunyamakuru cyangwa urizera njyewe umva nkubwize ukuri ntabwo wari ukwiye kuvanga ngo ujye kujya ku wundi mugabo kujya gukurakuza umva wa munyamakuru ibyanyu byose mbivuyemo njye ndagiye ngize ukuri unyihanganira n'abadukurikiye we byihanganira wirira abo nyamakuru mwabaye gute ukeneye amahoro mu rugo rwanyu kandi mutuze uko nabasaba urambwiza ukuri cyangwa ngize ukuri Sheri urabizi ko ngukunda umunyamakuru ari mambeshera no ngendagiye mbwiza ukuri waciye inyuma cyangwa ntiwaciye inyuma ntabwo nabikoze umva nkubwiye njye ndigendeye ibyo mwaje mufata amakuru ari aho ngaho no yatwerekanye ukuri ariko mwerekanye ukuri none si kuki udashobora kumbwiza ukuri ntabwo naguciye inyuma ntabwo nabikora aka kanya abana ba kandi narakwiboneye kuri televiziyo n'umunwa w'abanyamakuru nicyo kibatunze uzamuka wiruka bagukurikiye bakwirukasa bagukubita ibi bakuvugiriza induru hano wabuze iki mu rugo nari mvuye ku mushuti wanjye nakubajije ngo waru hari imodoka nziza wigize ubona hari imodoka nziza ifuze kugendamo urayibura ndashaka kukubaza no my baby hari icyo wabuze mu rugo ni wowe wanjye njye wanjye kandi waranciye inyuma nawe ibonye kuri televiziyo mva rero mbabwire mwanyamakuru sibyo mwakoze kuntumira cyangwa se mwakoze kuzi wanjye sibyo njyewe rero umugore wanyanze kumbwiza ukuri n'iyi nda yanjye atwite yarenze hajya kuryama n'undi mugabo njye mbivuyemo ntimwongeye no kumvugisha ndekura bakunzi bacu nuko na videwo ndaje nyereka abana bawe nuko bigenze nyine dore umugabo nyine ni kuri iyo yabigiye yigendeye ibintu babibabaje yagiye ntabwo gihari kuvugisha abanyamakuru muri ibigoryi tumva ko wansenyera inyungu mbifitemo niyi ntabwo tugusenye twerekanye ukuri kandi twagusenye inkuta zazi gusenyuka tugomba kugaragaza ukuri dukorera abanyarwanda n'isi yose ukuri kose ntabwo ari ngombwa ukuri kose ntabwo ari ngombwa wakabaye mubimenya unsenye wako kose ntabwo ari ngombwa nta nubwo nagukunda ntabwo dukunda ngenda umunyamakuru kandi manyine kwerekana ukuri kose ariko mugomba kugira ibanga akakanyemeye gusoma umugore wawe imbabazi no wabonye yafamiye ko yiyunze basanye imbabazi byenda sinshobora kumusaba imbabazi ntabwo yari wowe kuko umugabo wanjye azi ko ndi umwizerwa azi ko nabikora iyo ari inde ariko
ntago nabimubwira. Visa no. Yari wowe. Yari nje. Azi saba bakunzi b'ikiganiro basi kw'ibyo wakoze bitazana. Bakunzi bakigera 500 batwemereye wenda tube dusubikira ngaha. Mubonye ko umugabo agiye nyine muguranze kwemera bafite abana batatu. Uyu numwana wa kane mugore watwite nyine byabaye byarabaye ariko yanze kwemera umugore kuvugisha ukuri ntako nagize nabadukurikira nimo nimo ndabeshya mu ntera mabuye cyangwa muri komante mu byo mbabwira ni byinshi byo bitandukanye tugushimire cyane nimo nakurinda tugushimire ngakoze cyane mwese mwagiye mukurikira ikiganiro twagize mugabo aragiye nyine nagona nuko mugarura tuzakomeza turebe uko bizagenda tuzabibagezaho gusa nago biba byoroshye Kigali 500 subscribe like share ndetse na comment kwenye nitwa isiaka manager kuri Instagram nitwa isiaka manager official kuri Twitter nitwa isiaka bifatanye manager gata unfollowing hanyuma tukakomeza ciao ciao.